nagira umbwire ko uyu mutwe tuba twikoreye atarisho ubwonko bwa muntu bufite espace nini cyane yo kujyamo ibintu by'ingirakamaro iyo rero wifashe mu buzima bwawe ukumva ko uzirimita ku kantu kamwe cyangwa tubiri hari giye birangira ubwonko bwa buhinduye ubunebwe mukaba mwiza wari uw'imico myiza turaho wageraga wafatwaga nk'umukiza none usigayuza abana bakimyoza ngo wigize rubebe dore usigaye ubebera kurusha kabeba dore umuco wawe ugize ico wigize nyamuca ubwo bucakura butumuca cyanyabuka gucumuza abakinyi ba filime nyarwanda banyurwa manuma bamwe muri bo uyu munsi utekereza filime ukandika script ishobora kuba nka season nk'eshanu urugero ugakora umukinnyi je niba nkoze umukinnyi witwa karekezi reka mushimire ugiye kubana natwe muri iki giganiro muha ni ikaze kubwira ngo urabizi ko bambariro ari mu rugo ibyoherwa n'iki kiganiro kubwira rero urabizi ko akazi kacu tutajya twicara njye tugiye kubana ni sedu nk'ibisanzwe kuri kamera za bambariro murabizi ko abatumirwa bo ngomba kuzana ba bantu bafite ibintu bakoze bafite n'ibyo bakiri gukora baha abanyarwanda apana gupfunyikira umunyarwanda kabisa no kuzana za mpano zigomba kujya kuri spotlight zikagaragara so ni kuri kamera za bambari rero murahabona umusore umeze neza cyane ibigango ewan nje kumwikaza atangira bibwira turaza kumenya byinshi kuri we bimwerekeyeho hanyuma nakubwira ngo urararitswe karibu kuri bambari rero Yeah, murakoze cyane. Eh, watangira ubwira abanyarwanda muri rusange n'abumvira mu Rwanda. Amazina yawe ni uriwe muri rusange. Yego, ndi rwirahire hamije imenego rwa mirindi makabarasi ya Rugina ndetse ndi umusore w'imisa nk'iya data nk'abumwambari w'inganzo kandi nkaba naranyuzwe n'uwo muco utari ico gicano kidacika tuzaca ngo ducumure. Nitwa John Sanz Buhoro. Abasi abantu benshi bazi ku izina rya Brian, Brian ni umuntu ungana nkanjye nkuko mubibona umwanditsi w'umukinnyi wa filime ndetse nagerageza kuziyobora afatanyije n'abandusha intambwe muri iyo njyana n'uwo nguwo mugiye kuganira muri iki kiganiro nzi neza ko hari abazi isura nk'umukomedian hari abazi isura nk'umuririmbyi hari abazi isura nk'umuyobozi w'ibirori cyangwa umusangiza jambo ni byinshi ariko imana kwiduhera byinshi ubuntu ubwo umbona wese haraho yambonye avuga ati ni wa musore w'imisa ntiyase udafite impinduka y'indutaragimira utavuga imirago ya mpinga idatemba atengurwa n'imipfu kabisa guma reka ubwire sinzi ko iki kiganiro kiri bworohe ariko ndi buze kwijagara kabisa sedu nta kibazo kiroroha kuko muri byinshi iyo mu bantu baganira bashashe inzobe burya nzi ko nta kibazo reka mbanze nkubwire ngo Be free kuri bambariro feel like a home sibyo umve ko hano ni mu rugo kabisa sibyo then twiganirire numvishe ntabwo ndi bwemera ufukirana imana turagende step by step nge ni ko nkora aho abantu bo kuri bambariro reka nanabashimire mu byukuri burya iyo umuntu ahisemo kugushyigikira kanakora subscribe akiyandikisha kuri channel yanyu cyangwa yacu iba ari contribution nziza nahoze nkurikirana bikorwa muri gukora ndavuga nti abahungu baje kabisa n'ababakurikira rero babakunda uretse nanjye n'abandi bose bagiye batamuka mbere yanjye n'abazabakurikira batanga ibiganiro bitandukanye bigamije kugira icyo bifasha abantu ndazi neza ko hari icyo bizafasha abantu bazabireba reka mbwire ngo asante sana so twikomereze ikiganiro wavuze amazina yawe arancanga mubwire kuri yancanga bitewe n'ukuntu wivuze uzise ndakoresha iri ni Brian cyangwa John tuze kwikomereza John Brian well ndaza gukoresha Brian uzi ubyumaneza kubera iki Brian Brian nakuze ndi mutoya iyo zina nirihimbana mu byangwa ntago ryanditseho ntago ryanditse ariko abanyemana mu buryo butandukanye agiye twisanga abadukurikira cyangwa abadukunda batwisa amazina well ariko mu buryo bwanje agatonje nakuze nkunda umukinnyi witwa Kobe Bryant ari akinaga basket ntabwo namukunze wenda ibintu birenze cyane ariko yari afite impano yari afite ubuhanga kandi yari afite uburyo yabagaho mbona nyine yabikitegerereza mu bijyanye na muri domaine ya sport abantu bamuzi Kobe Bryant nubwo yahinduye ubuzima kuva ku isi yahinduye ubuzima gusa burya rasta ntabwo apfa ahinduye ubuzima gusa well ni ibyo ngibyo
brand naho ryavuye abandi bati nyine ni uko nuko bitangira ariko John ryo riri kuri I yeah na disco na data njara well ngoso musi misaya imisa nkiya ubwo uramutse ubonye papa wawe tumenya ko muri nko mu muhanda twate kuri mu mudamu papa ko murasa na brand wasanga ari umuhungu ari mu papa we cyangwa wahura nange gwe twate wasanga ari umuhungu wa warona so twikomereze ukina comedy wandika filime ngiye kubwira mu Nyarwanda uze kwitonda utega amatwi neza ukina comedy sibyo wandika filime izo ni z'ubwoko bwose ni ubwoko bwose bwa filime ariko cyane cyane umwe iminsi ndiyeho ndakora ama drama and love stories well ko hari filime nagiye nkora ama high school yego ariko zo high school zo ziracyari mu bitabo ntabwo ziratangira gusohoka ariko nzi neza ko wena nituza kugera mu kiganiro hagati tumaze kwimbika nzi neza ko ndi bugene mbwira abantu nk'izimwe nagiye nkora ukunda bamba reyori akaza kuba haraho yageze kuyibona azabikubwira muri comments kabisa well so ugakina na filime nubwo uri umukinnyi wa comedy ariko ukina na filime warangiza ukavugira ni ukuvuga amahamba kuvuga amazina y'inka yego karirimba byagakunda erega buryo ushobora kuvuga yanaririmba nkora muziki ubwoko bwose oya okay tugende kwanza nkubitira amazina y'inka ari amazina y'inka yego na kubitiro gatoya kugira ngo bumva wenda haragushoboza umuntu afite bazana mu tumire mu birori byabo kuko iyo dukora tubikora kugira ngo bigere ku bantu uretse gatungu icyo nicyo natwe tubereye icyo tubereye mama nkubwiye ngo sa nkubimvugira mba mbizi ko behind the camera wabinkoreye kabisa ukankunda ariko umunyarwanda njye narahiye ki kamera izicaraho umuntu ushobora urumva kandi ni improving abanyarwanda nkoresheje evidence urumva nkoresheje ibintu bigaragara ntago ari prank hano tuba tuwaje gukina umunyarwanda uzumva ikintu kinsohotse mvuze kikansohoka mu kanwa kajya kuri izi kamera kiba ari ukuri uyu musore arashoboye ubona filime nyarwanda nk'umuntu wabyize ukabona zikina unazitunganya ukanazandika uyibona kubera urugero none ubona iri kuyereka filime nyarwanda navuga ko hari aho yavuye n'aho iri kugana icya mbere ubu filime isa naho imaze gutera imbere sinavuga ngo isa naho ahubwo irimo iratera imbere nubwo urugendo kiri rurerure ariko burya uwifuza kugera kure yiha intera ndende iyo turebeye aho byateye imbere cyane hanze y'u Rwanda n'urugero dusanga hari byinshi cyane byakozwe ndetse hari byinshi dukwiriye gukomeza kwiga ariko icyo navuga gikomeye ni kimwe ni uko kwiga ku isi ari ukwigana ubwo niba mvuze ngo ni ukwigana n'uko baba biga babatunganya nk'abatekinisiye bareba aho byateye imbere cyane bakaba bajya gushakaho ubumenyi kuri aho uri ubumenyi si ikibazo ikibazo ni ukumenya se kubukoresha nabo ni gute ko wamenye warakoresheje ibyo wamenye sinema nyarwanda irimo iratera imbere cyane ko ubungubu niho dufite isoko rusange ari ryo navuga ngo rya YouTube niho wenda platform umuntu wese ushobora gukora igihangano kiba akanakigurisha neza inyuma ikaba yamugeraho bitasabye ko ajya gukata hirya no hino ndibuka iminsi yashize ajya gukora filime ugasaba gukoza filime uyishoyemo imari ariko ugasanga ikijije abandi bantu bagiye kwicuruza rwihishwa ariko uyu munsi ukora filime ukayishyira kuri YouTube ubundi abafana bawe bakunda ibyo wakoze bakagushyigikira bamara kugushyigikira ugasanga urakiza cyangwa se ubikuyemo inyungu mu buryo umwe cyangwa ubundi wewe aho ni sawa cyane aho ni sawa cyane so tugaruke gato kuri gakondo gakondo iyo uyibona gute umuco n'ibijyanye na gakondo umuco rero biri kuri rwe umuco ni ingingo ngari umuntu wenda yazasasanura yisanzuye ariko umuco mu iminsi abantu basa n'abawuhinduye icyo ntabwo ari bose hari abagikomeye kuri izo ndangagaciro z'umuco wacu umuco nyarwanda ubwo ndavuga wenda muri kote cyangwa mu ruhande rwa benewo benewo ni buri muntu wese wumva ko yagira ibyo akora bishingiye ku muco umuco rero mpamya ko usigaye muri bake ariko bake bakiwuhagarariye nibawukomeze wenda bazaba igicano kizawutoza abato batazavaho batana bakajya kure umuco rero abantu bawushidikanya mu buryo bwinshi hano wakubwira ati umuco ni iki wenda ni ibintu birebire cyane ariko bijyanye n'umuco gakondo wa kinyarwanda wenda ubwo mu bijyanye n'ibyo nkora navuga ko abakiwukomeyeho
haragaciro bahabwa muri society cyangwa se mu muryango mugari nyarwanda. Hanyuma mu bijyanye na filime ho. Mu bijyanye na filime ho ibandi ushobora kureba ukavuga ati abantu bafashe irembera kabisa ya filime. Filime rero, filime nyarwanda nubwo twavuze ko irimo itera imbere ariko iracyarimo n'ibibazo byinshi wenda bijyanye n'uburyo ikorwamo ariko ibyo byo n'ibyo abatekinisiye nibo bafite inshingano. Filime nyarwanda uyu munsi wenda navuga ngo abafashe idarapo cyangwa ibendera rya filime nyarwanda nabivuga mu buryo wenda butandukanye n'uko wenda benshi dushobora kubihurizaho. Hari uburyo bw'ubwamamare ariko hari n'uburyo bw'ubuhanga. Jyewe nk'umwanditsi wa filime hari filime ndeba nk'abantu iyi filime umuntu wayanditse ni umuhanga. Nkareba nkavuga ngo iyi filime umuntu uyikinamo ni umuhanga. Umuntu ashobora gukina muri filime itari nziza ariko we akaba ubuhanga bwawe ukabubona. Mu Rwanda rero abantu wenda ashingiye ku bwamamare cyangwa se ku mu buryo buri tekinike abantu bari gukora filime z'inyarwanda abantu bari kuzireba ni abantu bari gukora nka filime yitwa City Made. Ni filime irimo ikinirwa maze igihe nyikurikira kuko ubundi sinajya nkunda kureba filime cyane z'inyarwanda kuko ari njyangira defo nanjye niyiziho yo kwigana ngakabya. Uburyo hari abantu tubaho muri sosiyete cyangwa se mu muryango ukarebuka mu rwego ukuntu uyu mutipe yambaye ipantaro nawe ngomba gushaka ipantaro nk'iyi wabona agapira uyu mutipe yambariye nawe ngomba gushaka nka ukabaho mu buzima bwo kwigana buri gihe. Nawe niyo karite wiyiziho. Nari nyiziho ni defo ubundi ni defo mu buryo busanzwe njye nabifashe nka defo kuko naje gusanga na byarangira abantu banandi kuntandukanya na wa muntu nyirabyo. Burya hari umuntu ukora ibintu ukavuga ati umuntu nyirabyo abandi bari kwigana. Rero nahisemo kutareba filime cyane z'inyarwanda kuko nubwo nshaka kurema ibitekerezo yego atari uko nzanze kuko nuvuga nshaka kurema ibitekerezo byanjye bwite mu buryo nk'ubwo rero ariko naje kugira mfata igihe nicara nkore etide. Burya iyo uri umwanditsi umu director wa filime umu editor hari igihe wicara ukavuga ngo reka ndebe tushe ya runaka ndebe editing ya Sam ndebe editing ya runaka ndebe ikintu akora cy'umwihariko nanjye nshobora gukora ese agakorya afite n'akahe mu kureba izo filime nanjye ndabona iyi filime yitwa City Made bigaragara yuko yararohowe yakuwe habi yigeze kugira ibibazo sinaje gukora debate kuri filime y'abandi ariko ndashaka gushima uburyo uyu munsi irimo ikorwa mbere yigeze kugira ibibazo kuko nk'umwanditsi mpita mbibonaho ibibazo byabereye muri filime nyarwanda rero harimo ibibazo ibibazo birimo bya mbere ni ibintu bikomeye mpera wenda ku buryo bw'abakinnyi abakinnyi bakina filime nyarwanda banyurwa amanuma reka dukubitire ikinyoma ku mbuga ikubuye abakinnyi ba filime nyarwanda banyurwa amanuma bamwe muri bo uyu munsi utekereza filime ukandika script ishobora kuba nka season nk'eshanu n'urugero ugakora umukinnyi njye niba nkoze umukinnyi witwa Karekezi ushobora kumwandika nkavuga ngo Karekezi azatangira muri iyi filime ari umuntu uciriritse n'urugero uhura n'ibibazo ariko filime izagera ku musozo Karekezi ageze ku ntsinzi kugira ngo bibere urugero abazayireba kuko hari umuntu uza kureba filime akavuga ngo nkundamo umuntu witwa runaka uwo akaba ari we ategereje. So hari abantu twagiye tuganira nabo bakora bari mu gisate cya filime sibyo mu bijyanye na filime so baranganirije bagenda banyereka imbogamizi barambwira ati nkatwe hano iyo umwana atangiye gukina agakina episode imwe akabona views wenda ijana sibyo icyo gihe ahita agaga yatangiye agenda akinywera itabi urumva wamunyuraho ugasanga yabaye gutya yagiye amaboko yatwaye hejuru ngo ninge runaka ninge runaka urumva undi arambwira ati iyo ukinishije umukinnyi wa wundi wagize main character reka tubivuge sibyo wa muntu filimi ishingiyeho iyo koko nk'uko ubivuze niyo mpamvu mvuze ati mbikubwire ko hari aho bihuriye iyo wamukinnyi ageze ahantu agera atangira kukugora wamuhamagara kuri seti ati nta tike mfite ati kandi ntabwo nzana moto noneho ubungubu ndasana nimvuna taxi voiture urumva akibagirwa ukuntu mwatangiye musavayivingana agatangira kureba ibintu bigize ute byo gushaka wamugana we gusonzera kunguka ako kanya nibyaba ari muri uwo mujyi wari urimo yego navuga ko bibaho nyine nibyo niyo mpamvu nakubwiye ngo umukinnyi hari igihe ugera igihe cyo kumukenera basa mutangiye kumubura mu buryo budasobanutse so ni gute ubona byakemuka
byashingira ku ndangagaciro y'ubudahemuka. Kuko burya bamukenwa bango imfura zisezeraniye zirahuri. Iyo hatanze indi ikahaborera. Kabisa. Rero niba tuvuganye ngo tugiye gukora filimu, ngiye kudesigninga nk'umukinnyi, ngiye guha imico runaka udafite ahuriye nayo. Kuko biranagoye gukorera umuntu imico, gukamuha imico isanzwe n'uko asanzwe ameze. Muri kominote ntacyo wahinduka. Kabisa. Kuko niba abanzi nk'umuntu witonda. Yego. N'umuntu ukama role yitonze, biba bigoye ngo nzagire iyo impinduro. Kabisa. N'abahindura birashoboka. Ariko burya nk'umukinnyi iyo turi guhitamo abakinnyi bagomba gukina role, wenda urebe icyo umuntu asa naho yashobora. Ariko noneho ugashyiramo ibyo bita ama exaggeration, ukamuha ukamwandikira noneho ibintu bisa naho biremereye bikomeye. Yego. Kuko nk'abantu mu Rwanda n'ubu bakina filime ushobora guhura n'umuntu, dufata urugero abantu bashobora kubona ngenzi bakiruka, kuko bazi ko ari umuntu w'umurakare mu buzima bwe, abantu afite imbunda hariya umubonye ni ukwiruka. Icyo kintu visibility, uko agaragara n'imisusire niyo yagiye agira muri filime byahise bihuramo neza. Ariko ushobora gusanga wagira ingenzi mu buzima busanzwe, wasanga ari umuntu witonda, wasanga ari umuntu w'umunyamahoro, utabimenya ko ari uko asanzwe. Umudirector cyangwa se umuntu wamuhisemo kugira ajye gukina role, yamuhisemo undi amuha role ngendera amukundira arayifitinga, donc ajyamo neza. Rero uyu munsi umuntu ashobora kumubona akamwikanga nta n'ikintu avuze, bivuze ko role ye yayifitinzemo neza. Ariko mu buryo busanzwe siko asanzwe ateye. Rero mu by'ukuri byashingira kuri rwa budahemuka. Njye niba ngiye gukina filime, navuga ni filime yawe ni yonyine nzakina, muzakinamo episode 20. Cyangwa niba filime ugiye kuyivomera, ushobora ko umuntu yagira izindi gahunda zitushobora gutuma ava muri filime akabivuga mbere. Ariko uzareba filime urya kora ukuntu yibuze gusa ntuzi uko igiye, bivuze ko mukinnyi aba yagiye atateguje uri kuyandika. Kuko jyewe unteguje mbere namenye ko ngutegura ukava muri filime yanjye, nta n'ikibazo kibayemo. Impano cyangwa nk'akazi, ushobora gukora ibintu nk'impano bitandukanye no kuba bikora nk'akazi. Kubikora nk'impano ushobora no kubikora nta n'ikintu ukuramo, ariko uyu munsi byawe bucuruzi. Rero ni uruganda rugari rurimo akazi kenshi cyane, ruramutse rushowemo imari ifatika byabyarira inyungu ba nyirayo. Ubwo guha ubumenyi abayikoramo, abatekinisiye n'abayikinamo nk'aba actors n'abactress, ndetse no gushora imari urumva muri yo byagira umumaro. Ubwo kandi ukabuvuze n'imbogamizi zirimo. Imbogamizi zirimo nyirumva ni ubushobozi bukeya, kuko hari ibintu tubona hanze ariko mu by'ukuri mu Rwanda tutajya tubona. Si uko mu Rwanda atari abantu wenda bashobora kubishobora, cyangwa si uko atari ababyiga ngo babimenye, ariko biterwa n'ubumenyi babigizeho. Kuko nkanjye wenda bike n'abashoboye kwiga byanyeretse yuko bishoboka ko mu Rwanda hari ishuri riseriye ryigisha cinematography neza, bishobora kuvamo abantu babikora nk'akazi kandi bakajya ku Rwanda mpuzamahanga bakarushanwa. Kuko hari filimi tureba mu minsi mu Rwanda ziri gutera imbere kandi zikoze neza, zirimo n'abakinnyi b'abahanga bafite impano. Ibyo rero biramutse bishyigikiwe mu buryo buri financiere, nabwo byaba byiza kurutaho kuko hari igihe filimi icibwa intege n'uko wenda umwanditsi aribyo atekereza ariko yajya kubishyira mu bikorwa wasanga birabuze. Habuze ubushobozi bwo kubikora, n'inzego za Leta cyangwa se inzego z'abikorera zikabigiramo uruhare mu gushyigikira sinema nyarwanda. Hari igihe ukora filime wajya gusaba location ahantu bakaba bati hariya ntabwo havugwa ntihakorwaho. Ni urugero ubwo abikorera ndetse n'abo dushobora kugana aba sinematografa, abantu baba muri sinema, abantu tugana tubakeneyeho serivisi za location, nyamuneka murambabarira ijwi ntabwo rimeze neza, maze iminsi ndi muri rehearsals, bajya badufasha bakatwumva. Yego, ama locations ndetse n'ubumenyi ni ishingiro ry'ibyatuma filime nyarwanda igenda neza, kandi ngo ibyo bihita bishingira ku bushobozi nyine mu buryo buri finansiyeri. Asante sana. Ndagira ngo noneho dufite twikubitira ka kandi ka Rayon Sports wari uri umusobanuro. Abariyo rero ni abantu bavuga badasanzwe, bahura n'ibyishimo no mu bihe by'amage baba bahagaze. Kuko nkurikije ibibazo Rayon Sports imaze igihe ihura nabyo, ukiyiriho ni umukunzi wayo koko. Kayo nawe urimo? Nanjye ndimo. Ndi umwe mu bantu bayikunda kandi umva bayishyigikira. Bamba Real nzi neza ko ari umuyoboro mwiza ufite abantu bayireba kandi iyo channel yawe turaza no kuyipininga hasi, then na nimero yawe ya telefone ndagira ngo none ubwire abantu ba bantu, reka mbanze ugatumva ugire ikintu ubwire Abanyarwanda. Umuntu usha ufite gahunda yo gukora filime ukaba nta mwanya ufite wo kuyandika, cyangwa ukeneye filime yanditse neza, ngira ngo iyi ni product nagushyiriye hano.
sibyo umuntu ukeneye gukora ubukwe bwa fresh ukaba ukeneye kuzumva kwa hundi wicara uri kwireba ukumva sound y'umuntu wavugiye inka iyi ni product mfite hano nakuzanye narabiye ko ntazigera nicara ku muntu udashoboye imbere y'izi kamera ibyo narabiraye kandi niko biri ntabwo bambariwe rishakisha ahubwo ishaka abashoboye kandi banashobotse nawe ari muri bamwe njya mbabwira abashoboye kandi banashobotse well so ndagira ngo ujye uha abantu platform bagusangaho then bikagenda neza yego abantu bashaka gukurikirana ibyo nkora by'abantu bashaka kuguha no kunshyigikira channel yanjye yitwa One Love TV Official well kuri Instagram nkoresha Johnny Brian 250 cyangwa se John Brian akarongo 250 kuri Instagram yanjye Instagram ni John akarongo John akarongo Brian 250 yego well hanyuma amafoto yanjye bahita babibona Twitter ni John Brian yego hanyuma ibindi byo bisa Facebook ni ntasanzwe ukora John Brian No, nimero ya telefone. Nimero ya telefone yanjye rwose reka mbwira abantu. Hari abantu bajya banga abastar n'abantu bazwi bose ndabo umustar byo kuba abantu batankenera. Ndetse nanakeneye abantu. Nacyo nayiguriye. Iyo mama agenda kwitaba. Haba nijoro haba ku manywa. Nyifite kugira ngo nkwitabe wowe. Wena niwe mugisha wanjye. Nimamagara nzakwitaba. Nimero yanjye ya telefone MTN 0783. 0783. 57 0. 57 0. 94 8. 94. Ni iyo ngiyo rwose ngira ngo umuntu utanayumvishe ndayipininga hasi ahita guhamagara kandi ndagira ngo dushobora kuzicara nano bwa kabiri urimo uvuga ati hari umugisha wavuye kuri bambariyo wangezeho nacyo kintu tuzatwifuza kuko buriya abigishwa ba Yezu baravuze ngo twigomwe byinshi turagukurikira nyagasani niko abigishwa ba Yezu bamubwiye aravuga ati nanjye ntabwo nzabasiga njyenye mwenyine ahubwo nzabasigira umwuka wera ababere umuyobozi rero ngiye nanjye nka bambariyo nizera neza yuko mushobora kuba ikiraro cy'umuntu ushobora kureba ivideo nubwo yaba umwe cyangwa babiri akavuga bati twabonye ikiganiro wakoze naraho cyadukoze araho cyatwubatse ese icyo adasobanukiwe akanambaza nubwo buryo tubamo cyangwa tubaho cyane ko ibintu dukora twifuza ko abantu babimenya ntabwo nanifuza ko abantu bamenya ibyo nkora rero ngo ntangire kugenda mbahunga ndahari ku bwabo kandi ukeneye kimwe muri ibyo ngibyo navuze nkora filime komedi sinema ntabwo ni sinema na filime birajyana n'umuco cyangwa amazina y'inka no kuyamusimbura gukora mu bukwe ibyo ni ibintu byanjye kandi icyo ntashoboye simba ngishoboye icyo nshoboye ngikora neza mu buryo bwacyo hari umwami w'u Rwanda wavuze ngo ntawe utagira umwanzi uretse ikigoryi ubwo rero nta kiba gitangaje ni indirimbo nakoze mu buryo bwa hip hop wenda reka nsoze kuri ako kapera abantu bumva uko bimeze hanyuma nze guhita nitahira rwose nta kibazo kabisa dore ngayo nguko ni njye wiyandikiye yitwa abanzi b'u Rwanda ariko nashaka kuvuga wenda reka nivuga ko twitter wenda mbaze icyo nayikoreye ajyo mugabo mwiza wari uw'imico myiza dore aho wageraga wafatwaga nk'umukiza none usigaye uza abana bakimyoza ngo wigize rubebe dore usigaye ubebera kurusha akabeba dore umuco wawe ugize icyo wigize nyamuca ubwo bucakura butumu cyacanya bukagucumuza wari umucamanza bwuciye mu rungano abato baragutaye tegereza gatoya ubutindi ntibugutinya hagarara gatoya ubushomeri bugushoke wisange mu bishanga warahindutse ibishingwe niba udashishoje ngo uve mu iyo mishinga yuzuye ibishirira igihe ni gitoya kisanga mu majuna jebe sahuza tumuriro kandi ujunditse amazi ugasaba ubwo gw'imyaka gutera ishot nucika virusi dosiye yangwe ni danje ku munsi w'imperuka babajwe n'ababari nako n'ababana ushukisha ifaranga ukabashora mu mashuka haba udateye sida ubasigira inda indwara z'urudaca n'ibindi ntazi ubwoko nyamara byabagaruka ugasanga mubabage nyamara byabagaruka ugasanga mubabage ye shuga dadi shuga mami mwebwe banzi b'u Rwanda nimusigeho kuyobya abana b'u Rwanda dore nibo niba u Rwanda rw'ejo abana b'u Rwanda niba u Rwanda rw'ejo bashuga dadi bashuga mami please nicyo nayikoreye uyu munsi bireze ngo barashaka utunyogwe ngo niko tubamara za stress iyo ndirimbo yitwa abanzi b'u Rwanda abantu bazayireba cyangwa bazayumva ndakeka bazaryoherwa n'iyo hip hop ni injyana nkunda nagiye nkora mu minsi yashize ariko
mba numva mfite mu bumenyi muri byo ariko nyine wenda hari gihe ushobora gukora ikintu ukumva ntabwo ari wowe kugikora ngiye ushobora kwandika neza ariko nkaba nta muririmbyi mwiza ibyo bibaho bana umuntu aturiye umuntu atandukanye ibintu nk'ibyo ushobora kuba ndi umwanditsi mwiza nta muririmbyi mwiza rero ushobora umuntu aje akamwe gukorera flow ya hip hop mana igukora nka igukora ngenda uyaranje uyaranje kuko byo ni ibintu byanjye so reka turiye kwizima mu magambo ejo tutavaho tunarambira abadukurikiye ariko nzi neza yuko umbwiriyemo bashugama mina bashuga dadi mabwirana inyama nuko uri kwangiza uwo mwana uko ari unaka niko nuwawe hirya baba ari kumwangiza ndabashimira cyane bambariyo mukomeze mutere imbere kandi mutsitaramano umwanza banga imbebe jana zirakamurire kofi kandi ntabwo dusoje turasubitse ibiturimo bimeze nka za gigabyte ntazi umubare iyo twabwira abantu ijoro rya kwirarika kimusa cyane agasuka bigadusanga mu myaka tukivuga ibyiza cyangwa ibyo dukwiye gukora kugira dutere imbere ndabashimye cyane rero ikindi ku mutima no gushimira abakurikiye ikiganiro niba nawe wagikunze gisangiza abandi kandi bakoze subscribe ni intambwe nziza niba utarayikora it's a time no time like present nta gihe kindi wakora subscribe uretse uyu munsi ukibona wa musore wa misanga ya Sir Johnny Brian thank you peace for everyone yeah. Well so reka nshimire Brian mwamubonye cyane umusore uganira bimeze neza cyane so nakubwiye ngo nibwo hari akazi ufite mu bijyanye na entertainment uyi ni imwe muri product ishobora ni multiple career siko nabyita well umusore ukora neza ibintu akora uganira kandi unashoboye arandika haba indirimbo haba na filme arazikora aranazitunganya akanaziyobora siko yemeze Brian yes, yeah. Niba umukeneye addresses ndibuze kuzishyira hasi muraza kuzibona cyane so reka mushimire wowe wabanye natwe muri iki kiganiro ngira ngo mbanze mbwire Brian bambariyo ufite igikorwa runaka ushaka kwereka abanyarwanda ufite ikintu ushaka kubabwira cyangwa si ubumenyi icyo bita suggestion inyunganizi ushaka kubaha turi tayari kukwitaba cyangwa kukwakira tukongera tugakorana ikiganiro tuganiriza abanyarwanda reka tukubwira niba warakoze subscribe nongera nkubwire ngo imana nikumera umugisha niba utarayikora yikore then nawe ubona uwo mugisha asansan nakubwira ngo hasta la vista